na misi yo kujya mu kazi mukanya ndi burare yo nzagaruka na weekend irangiye nzagaruka weekend irangiye rwose muri hangana ako kazi singashize amakenga tuvuge ko kagutunga eh kase kucyo utanyizera wizende na Yesu bataramwizeye dore ko na Yesu ubwatizeraga intumwa ze 12 Eh, yo gutunga umugore utakwizera, bitwe no kujya mu nda y'ukirwa bikarangira ubundi. Daila. Wande wasubundi turiyo.